umukino wacu hanyuma birumvikana wa ukwitegura fase returu n'ibyo nk'uko bivuze wari umukino mwiza wari umukino mwiza ngira ngo wari umukino twese yaba twebwe yaba Rayon Sport bashaka kureba uko ekipe zacu zihagaze ko dushobora gukina uko ekipe zimaze gu aho zimaze kugera zitegura fitness wise ndetse n'uburyo bw'imikinire ngira ngo urabona ko yaba twebwe yaba Rayon Sport twari twintroduzamo abakinnyi benshi ariko cyane cyane nkatwe twashyizemo abakinnyi bashya muhajiri ntiyaraherutse mu ikipe Didier Kayita abangira ngo bose twashaka kureba comportement zabo nanone kuri match ya kabiri ngira ngo rero usibye wenda kuba dutsinze match ariko no muri match byagenze neza ngira ngo tubonyemo byinshi tubonye abasore bifite icyizere tubonye ko byibuze hari aho dufite twatangira none dutangira fase retour Pasi yakomeretse nibyo ntabwo akenshi umuntu akomeretse ku mutwe kuriya kugira ngo n'abaganga barabivuga ko nta mpamvu yo guforsa kuko yari match ya gishuti birumvikana twari dufite ibisubizo byinshi ngira ngo ntabwo byatugoye ariko tukomeza kumukurikirana nawe gusa ngira ngo ntabwo ari grave cyangwa yakomeje yashatse no gukomeza ariko twe ntabwo twamwemereye ngira ngo ntabwo bizatinda cyane Coach bisa nkaho nyuma yo gutandukana na Onesme kubijyanye na nimero 9 cyangwa se ataka the point wenda uratubwira nibi bisubizo ubifite byuzuye cyangwa se niba harabubura wenda n'uburyo zabyitwara mu minsi imbere Ya ngira ngo Onesme ko twara mu buzima by'ukuri yari umukinnyi mwiza nibyo ariko ntabwo tukiri kumwe nawe tugomba gukomeza rero tutamufite dufite Oze dufite Dominic dufite Dani na ushora kuva mu mvune minsi ya vuba dufite Didier ushobora kuhakina dufite Kayita abantu ushobora kuhakina ngira ngo navuga ko turakomeza kugerageza kuba icyo cyizere no kubashyira muri izo situation cyane cyane mu myitozo kugira ngo batsinde ibyo bitego icyiza dufite kirimo gusa nuko byibuze ubu ngo dufite abakinnyi bashobora gukina umupira bashobora kwigira icyizere ku mupira byo rero akenshi iyo ushobora kwigira icyizere ku mupira udatakaza imipira myinshi ufite n'amahirwe menshi cyane yo gukira uburyo bw'ibitego no kubitsinda twabonye faza le police officer idashambura neza cyane ariko retour turabona ko ari ekipi iza gutangaza kuko ni makipe ya ndizera ko wenda izi match bidukine wenda zizatubera ikiraro zizatubera motivation ngira ngo niko mbitekereza kandi niko mbyifuza ariko nanone shampiyona ni shampiyona ngira ngo twategeza tukareba ariko bikomeje gutyo ngira ngo byaba ari byiza cyane hari ndi ya mikare muteganya hagataha oya ntayo kuko urabona match tuzakina kuwa gatanu saa sita n'igice ni kare cyane ngira ngo ikisigaye ni uko tugiye kwikonsantra ku wenda ku abataragaruka nk'abo ba Dani ba Carno Mark yari amaze iminsi arwaye nawe ngira ngo niyo mpamvu yakinnye iminota mikeya rero no gukomeza nanone kureba uburyo noneho twatangira shampiyona mu rwego rw'imikinire mu rwego rwa system ninde wabanzamo ninde wasimbura uburyo kugira ngo duhuze ekipe neza ushobora gutangira shampiyona imeze neza ya turifuza ko mu by'ukuri nta nubwo tubyifuza turabishaka tugomba gutangira imbaraga nyinshi cyane kuko nubwo wenda turi ku mwanya wa 11 ariko iyo urebye amanota hagati yacu n'iziri imbere yacu ntabwo ari amanota menshi ngira ngo biradusaba ko gusa twebwe dutsinda match zacu dutangira neza dutsinda hanyuma ngira ngo iby'urutonde byo bizahinduka isaha n'isaha ntabwo tubitekerezaho cyane twebwe ibyo tuzabireba uko match zigenda zizikinwa ntabwo igikombe gitwarwa kukivuga gusa ugomba kugikorera bigaragaye ko Marta Soje ari hanze ni Marta uri kubona gute muri phase retour hanyuma kuri Kalisa Jamie nawe ni umukinnyi wenda avuzwe muri police ni umukinnyi muzakoresha ya Marta ejo yarakiniye 45 minutes wenda uyu munsi ntabwo twashoboye kumukoresha bitewe nuko wenda twashaka guha chance n'abandi match ngira ngo yari ku rwego rwo hejuru tempo yari hejuru cyane cyane deuxième mi-temps ngira ngo mitambere twaba ekipe nziza cyane twagashwa twashwe twatsinze n'ibitego bibiri cyangwa bitatu ariko deuxième mi-temps nabwo Rayon Sport nayo yaje iri hejuru so ngira ngo byadusabye ko dukora impinduka zimwe na zimwe abari bananiwe turabasimbuza ngira ngo Marta zakina kandi ntabwo shampiyona ngira ngo iracyari ndende dufite igikombe cy'amahoro imikino ni myinshi gusa icyo nakwishimira ni uko arimo gukora cyane afite inyota ngira ngo ni kwestiyo gusa yo kumuha icyizere hanyuma hagatangira akatwereka ibyo ashoboye Jamil ngira ngo yari yaje mu igeragezwa aracyakora ntabwo turakonfirma turacyafite umwanya umwe tugomba gushyiramo umukinnyi ubwo turacyareba mu by'ukuri ni hehe dukeneye cyane umukinnyi waza kudufasha ubwo mu minsi nk'itatu yine tuzaba twamaze kumenya aho dukeneye umukinnyi wa nyuma wa 30 mwitegura myiza rero murakoze cyane